ariko urapfira amaho wazaje kumvunga umugabo ngo yaryame na sister ugatumba warabibonye reka ukabireka ese ubwo byabyagenze gute haje nko muri house party agakasha mukanwa wundi hangaye noneho ugasanga kakabaye ugasanga hanene wahuye na wa muntu kudugutwa tuntu ubundi kuki mutwarira abagabo bashaka iki ugasanga inshuti yanjye kunsura yambaye akantu kareberwamo nta suti imukiri hanze hari hantu inshuti zanjye zitagomba kurenga dufite inkuru nyinshi cyane hano inyuma ya kamera ku buryo zitaza kuza kurangira tudatangiye ku ngo bikazi urakoze cyane urakoze cyane urakoze cyane urabona umuntu w'umusazi umuntu wari wadusaje uramuzi umeze neza shati umeze neza neza cyane urakoze urakoze nawe urasa neza shaka uko gatentire niba kazambera sikazambera nanjye nagashyizemo ndi kugerageza ndi kugerageza ndebe ko bishoboka uri kubona bivamo iyi kandi nanjye narakase ntabwo mfite imisatsi ngewe none ubanza ugeze nkaho uracyari mugufi cyane ufite kupe aka naturere gake gakaraze twajya mu kigo yakundanye n'umuntu amubwira ngo ntabwo nkunda imisatsi batandukanye ahita asuka ako twa twarakundanye ukwezi kumwe arabeshya utuvuga uhita wakwiyambaza umukunzi imisatsi ndayikura kate ibi yuko byakabaye burya njye wanambwiye ko uyikunda niyo naba nashaka kuyogosha nayireka mbese wakunze nta mikino mfa umugore wo muri bibiliya wo kuganduka kandi undi hari arimo aratubwira nk'abantu baganduka ari abakobwa iyo bashatse babigenda bite ese kubugana abantu baganduka ari abakobwa iyo bashatse bigenda gute ikibazo ubanza ugeraho ukabirambirwa warabikoze cyane mu gihe kitari cyo ukabirambirwa wagera ko bakigihe nge nahereye aho bigeze nawe byikorera wari ugiye ugandukira abantu batari ngombwa uri ngombwa bikakunanira kumugandukira ntuzi ko ngubu se hari n'abantu abantu bakundana baha imfunguzo ushaka azajya ajyayo agakoropa akamukorera isuku akamumesera imyenda akakorera mbese inzumva wakoropye nzagukubita cyakoze uzabimisha nujya gukoropa nzabimisha ntuzabimbwire kuko no kogosha byarambabaje nibaze numva ukoropa nkanavayo namesha imyenda nayiteye ipasi byose wanamesha no utiteye ku nzara ko ziri gufunika utiteye ku ki bavuga uti ndayifura ariko yishagira akazi kenshi ntabwo ajya abona umwanya ntacyo gukomeje umwanya oya njyewe wenda nakihangana ntabwo azi kubikora ntabwo azi kubikora nabikoze yabikora nabi njyewe nimbona akanya njyeyo nkubi ibirahure byo byose bikuba amakaro asa umweru bikora ni sopa ni urukundo oke umva abantu ntabwo bigeze twarasaze twatangiye ikiganiro nta nubwo mwigeze mwivuga twese dukomerezaho twese tumera nk'aho dukomerejeho twari twatangiriye ariko tumaze kuzigarukaho n'ubundi zosije kuko n'ubundi ni ngombwa hari abantu bakora iyo mirimo hari umuntu ushobora guhita avuga ati cyo ati njye bari kuvuga nyabu ati dore nari nshwe kugira ngo ufungure inzugi z'abandi igiye gukoropa ntacyo araza kuzana nkuzaniye wabikozeho araduha egisipiriyanse sibyo arafasha ababirimo kubivamo cyangwa bakomeze n'utabikoze nawe wari buze kuza kutubwira impamvu atabikoze kubera iki ubundi utabikoze kandi warakunda agomba mubanze mwibwira abantu adakurikira njye nitwa Viviane Kamikazi mbese ndavuga iki kindi vuga aho utuye uvuge nimba ufite fiyanse nimba warabyaye nimba uri umukobwa gusa nitwa Viviane Kamikazi umuhungu uri umukobwa ndabivuga nisana ndi umuhungu oke nitwa Viviane Kamikazi ndi umukobwa nibyo umutegarugori w'umwari kandi ubushize twavuze ko kimwe ari iki mwari ni umwari njye ngiye kuvuga yitwa Viviane Kamikazi urumva atari ibintu bituzuye yego yitwa Viviane Kamikazi atuye Kimironko afite umwana w'umuhungu mwiza cyane ese we ko bigushiranye ahantu
ego kuko se gusa ni bosi wanje ari singo si singo ashako homerukire sorry okay mwana kwanya byahindutse byahindutse okay ni karagaciye nitwa Oliver wanziga ndo mu mama wabana babiri n'umugabo umwe umugabo oya nyine ariko najya vuga ngo umugabo umwe wese arugira babiri kandi n'ufite babiri nta ndwa bitwemeje ya cyangwa ufite icumi natumye kimironko si ibyo se akaba ari inshuti yanjye uyu akaba ari mabuja ni bosi wawe ukaza ahantu kumbe ntacyo ubwo ngize bosi ubwo nibyo ubwo nibyo nishimiye cyane kubakira Olive na Viviane mwese kanze kuri Positive Show hari impamvu ikomeye cyane tumye tujye kuganira ariko wenda turi buze kuza kuganira ku ngingo zitandukanye mu zijyanye n'ubuzima tubamo bwa buri munsi bw'umunsi ku munsi ariko mbere na mbere mubanze mumbwire amakuru yo kuri chat room chat room harashyushye bimeze bite ubu dufite iki rwose ko dufite ibintu byinshi cyane dufite ibintu byinshi tugenda tuvuga ku matopika agiye atandukanye nk'ibyo twavugaga n'uyu muvandimwe ukoropa tukagenda tuvuga utwo tugenda tuvuga utwo tuntu twose nyine tubona muri sosiyete kandi tubangamye cyangwa abantu bumva nyine n'inshingano ngo umuhungu akubwiye ngo wogosha ngo singa undi muntu ufite imisatsi kandi wowe uyikunda ugasanga uri kuberaho undi muntu mu by'ukuri ntabwo wishimye ngo ukore runaka yambwiye ngo widefiriza nkatungana te nkirwa sokoza imisatsi yenda kuza imitsi yenda kuzacika ngo sheri yaravuze ngo gusha ngo sinkunda ibisuko you know so ugasanga uri kugenda ubera undi muntu ntaragushaka kuko niyo yaba yaragushatse umuntu agomba kukumva akumva ibyo ukunda akanabyubaha kimwe ko nawe wumva ibyo akunda nawe ukabyubaha so mukubahana ntagire umwe utsikamira undi ya so ni ibintu tugenda tuvuga n'amatopic menshi tugenda nyine ako karakaje nako twigeze dukora ariko ari kuri nyine ngatekereje ni kumvana n'ukuntu yogoshe none bakabasuka ubu tuzayiganira niho bibera niho bibera ibiganiro byose nk'ubu ngubu wenda igiheruka twavuze ku mpamvu abagore baca inyuma abagabo numva ari ukuntu muri sosiyete bavuga ngo abagabo bo ngo guca inyuma umugore biroroshye ngo ni amaso ngo iyo abonye umukobwa mwiza ngo bwahita abishaka ahita agenda mwe ku mugore wagiye ngo aba yagiye ntaba kigukunze nyine uhita usiba rero twabiganiriyeho twese koko nibyo ese ubundi umugore nawe ashobora kuba yaca inyuma umugabo kandi umutima ukiri ku mugabo akajyana umubiri gusa nicyo giheruka yego mwagishyizeho ryari turi kwa mbere ejo ndiko mfite amatsiko kuza ku cyumba ndikwibaza ukuntu umwari mumeze mwarabyemeje ni ukuvuga ngo ni utuntu twagiye dupikinga tuvuga ngo nkanjye kano kantu kantwara ariko nagashyika ngo mbara wa mbwira ni utuntu twinshi tugiye dutandukanye mbwira kano kantu ubugeni verine verine rwose ni ukuvuga njyewe nkunda compliment fe niba useka neza do ubaye ari umugabo wanwaye kabaye ubaye tugenda nahita ngenda so ni ukuvuga ngo nimba ubana n'umuntu ibyiza kubonamo yagiye abikubwira sibyo hari akantu Viviane yavuze ngo umugore ngo yabwiye umugabo kuki utajya umbwira ngo kunkunda mwarambwira ngo nibihinduka nibwo nzabikumenyesha ko ntakigukunda mugenye ibikubwira oya ahubwo nyine yabimubwiye rimwe mugihe atarambwira ko byahindutse azafate ko amukunda nibihinduka nibwo azamumenyesha nibyo kwiga umusubirishamo baza nk'umugabo akubwiye gutyo mwashakanye sibyo so ni ukuvuga ngo ni ibintu bijya ugasanga umuntu nyine abana n'icyo gikomere nta muntu ujya umbwira ngo wasuse neza nta muntu ujya umbwira ngo uri mwiza turabikeneye biraturuhura mu mutwe nimba ni na mubi ugaragara ko ni basi pretende waranshatse ntabwo ngiye kunshyira nabyo abikubwiye oya ntabwo no kunshyira waranshatse byarangiye n'ubona gusa ariko ubu bibwawe ndamukunda ushaka icyo kuza nkukundira umutima mwiza ko nimba niyo naba ndi hari akantu keza naba afite kambwire jya ukambwira kuko nanjye karanyubaka ya mu marangamutima so ni ukuvuga ngo
abagore tugizwe n'amarangamutima cyane. So rero iyo umuntu aje mu marangamutima yawe ashashaka kujyana. Mbese ni ukuvuga ngo ntabwo abagore mu by'ukuri bashaka kugenda kubera ko gusa biriya bavuga ngo kubera ko yakunze. Oya. Oya. Ubyumva gute? Urumva nyine nk'uko abagabo bashukwa n'ibyo bareba, abagore bashukwa n'ibyo bumva. Uvuga umugari ubona umukobwa wambaye miningo, wambaye gutya bimukurure. Natwe amagambo aradukurura. Arambwiye ngo niyo mpamvu abagore twimakiya ngo abagabo bakabeshya. Nakubwira ngo twe twimakiya kugira ngo duse neza, tubakurure nabo bakatubeshya kugira ngo badukurure. Uko twebwe ni amatwi ibona amaso. Ariko ubundi ariko bajya ngo niko bakabeshya mwari kugira ngo tuze kumva nyine kuko twumva dukurwa twebwe nibyo twumva. Nkuko n'umugabo wese umukobwa yabonye akamukurura afata icyemezo cyo kujyayo cyangwa cyo kubireka. Nawe rero umugore twa tugambo turagukurura ugafata icyemezo cyo kujyayo cyangwa kubireka. Ariko ubundi ntabwo bavuze ngo umuntu wawe wamwanze ngo ntukimukunze ngo niba wagiye ngo ni burundu. Oya. Ikindi twavuze hajemo n'inzoga. Yego. Nashobora gusinda agakoreshwa ibintu atatekereje. Ubu se bisanzwe kwa muntu wawe utakimukunze. Ese ubwo byagenze gute? Hagiye nko muri house party. Agakashya. Mukanwa wundi hangaye. Noneho ugasanga kakabaye. Ugasanga noneho wahuriye na wa muntu kugutwa tuntu. Shasha. Cyangwa agahera mukihagere. Ahuye ati mbese sinda hano umuntu usa nkawe buriya. Atuzi guseka neza nk'uko ubimbwiye. Noneho nkaseka koko. Like kibanomo ntago uri bubimbire ngo binshiture ngo seka neza ndabizi babimbwiye nyifite imyaka 2-5 ndazamuka mbizi so nuko ngo cyacu kigushitura ni ikintu ubutumva kavuga ngarambwiye ngo nisize ngo inzaza irasa neza naziciye kareba undi wawe nta nibyo azirimba wanaziciye se cyaka mwanga gatentire ka kubere uwa atazi ko na tentire irimo ngo se simba n'imisatsi yose wari sa so nuko ngo ni ikintu kiba kitariho kibaye kiriho ntabwo cyagushita wa kuva ari ibintu biri no wazajya wumva akavuga ati nawe yari yabimbwiye ni ibintu bambwiye n'umugabo wanjye arabibona niba ndi mwiza nawe yabimbwiye ahora abimbwira umuntu uhora kubwira ngo uri smart iwawe nawe ubikubwira ko wambaye neza nkaza ariko ngo shaho duvambaye neza umva nkaba maze n'imyaka ingahe nta muntu nawe tubana tutambwira ngo wambaye neza kandi wikokoye wewe wumva ariko ntakutagiye so biguca n'intege mu buzima ukavuga se akunda iki ese kuki ngera hanze bakambwira ko nsa neza ntabimbwire tukagenda kuri ibyo navuga maybe we areba uko abandi wenda batareba wenda afite kandi none ikintu kirakaje rero batanga izindi batanga izo compliment ahandi ntabwo ari byiza nimba uwo muntu wumva utakimushaka ni ukuri mutandukane wigendere amahoro ahubwo ukomeze umubabaza abantu bashobora kuba barakundanye n'ubundi wenda batagira babibwirana ako ariyo mpamvu wenda utangiye gushaka kumva ibyo bintu wenda kuba kwabyumvise gutya turi kubiganira ugatumva arangiza batajya babimbwira nawe ugatangira kurekana icyo kintu kandi wenda no gukundana kwanyu bitarigeze bibaranga ako barabikundaga ahubwo nyine atabikora ariko wenda kuko umubonamo izindi karite ukavuga ati reka ntacyo nyine bimbyirengagize mfe kugenda ariko nibaza ko inshingano za wa mu partenaire wawe cyangwa n'umugabo wenda uri kureba kino kiganiro kumenya niba umugore we akunda ayo magambo akabikora nta kintu kinini biri bumwicire nta nubwo agura amagambo ni ukuyamubwira kuko nibaza ko ubana n'umuntu ugerageza gutuma nawe yishima ugerageza gukora ibintu akunda niba yamenye ko umubwiye ko yambaye neza ibyo nabikunda biragusaba izimbaraga kuba wabimubwira koko kuko ahubwo habamo ikintu cyo kumenyera
ntabwo niko namenyereye niko meze ntushake guhinduka ntushake kwiga ibintu bishyashye kandi ntago ari ibyo ubwo abanye no kwiga umuntu mubana ukamumenya sibyo kuko nago wenda mvuze ngo compliment niyo yankura mu rugo oya nakantu kaba kambangamiye wenda nabona undi akambiye kakankuruga mu mutwe ntago mita ngenda ni ari nayo mpamvu avuga ngo wenda gwahita bagenda ako kanaka kubwira kakose wa mugane ukibutsa aho ndo ndase kuki utambwira no kamuraza kunyeke kuko hari uwabikubwiye kuko mu byukuri ni nkaba yarishe nuza yawe amaranga mutima yawe wumva ntuberwa uraho nyine nta muntu bibona naho yagiye hanze ruza kambwira ati wambaye neza avuga ati reka reka imyaka yose maze mu natana nambwira ngo nambaye kandi ikanzu nyihoramo ولكن يقولون ان يكون هناك امر يقولون ان هناك امر يقولون ان هناك امر ugasafute niyo stress ngo nibakubwiye ngo wambaye neza really kandi mu byukuri stress takagombye kujya muzindi ako amwana byo nuko bitagurwa ku cyano cy'ukuri nuko utamenya ariko reka twige ka twige twikosore sibyo mwabyumvise mwabagabo dukunda kumva umva ejo ni ndabana ndi kumva ngira ngo n'umupastor mu kuvuga uvuga nyine ibyo bintu byuko abagore bumva nyine bakurwa n'ibintu barimo barumva cyane niyo yari umukecuru ukukurwa mubwira ngo useka neza ahita yirya nyine agahita yirya oh burya se koko nyine agahita wumva arimo ako kantu kuko igitsina gore turemwe zeye n'insengero nyinshi zuzuyemo abagore benshi kurenza abagabo kwiki tugenda kumva ibyo pastor akugara guhumuriza akakubwira ko Imana igukunda ko nigutabaye ukumva nibyo koko kandi nibyo nshaka kumva ibyo byo nshaka kumva ntabwo nshaka ibindi irambwira kuntu niyo naba ndi mu muriro rwose nza izambabarira nta migezi izantemba navuga nti ibi nibyo nshaka kumva nta n'ibindi nibyo kumbwira ngo baragusohora mu nzu nzambitekerezaho nyuma mu gihe umugabo we iyo se amubwira ibyo ngibyo atangiye abare ariko se ayinza aravahe none se ame ahaguruka ubwo agenda agiye kuko we ntabwo amagambo amukurura cyane none se wowe nizihe mpamvu umva zatubuca inyuma njyewe rero ikintu navuze njye kinkoraho cyane ni umuntu uri utari emotionally available urumva nk'umuntu ukeneye ko akumva ukeneye wiriwe ku kazi uri mu bintu byinshi ushaka kuza ukamubwira ukabona nta hari nta hari ari muri telefone ari kwikiriza ari muri match ntakumva handi ushobora no kumubwira ikintu urabona kuganira n'umuntu udahari birababaza ukamubwira ukambwira nk'ikibazo wagize cyangwa akaba yakubwira ati ako nawe ku kazi muhorana ibibazo nawe ubwo none se ara providing wende bindi byose none uko abana mubwira ko bateye ko hari icyo wabuze hari ibiryo wabuze so twajyanwe ibiryo wabuze iki ufite iki kibazo aza kuki tubwira aza kuki si wabyiza njye byo rwabye nari navuze aratubwira iki bajyana dore ko we wagiye kandi amaze igihe kuko ariko se yanakibonye uri kumva rero ibintu ndi kubwira rero umuntu ugasanga mubanye umeze nk'aho adahari ntakumva ntagira gute usanga rero haje undi muntu ubasha kukumva handi ushobora no kukwibutsa nabyo ndetse cya kiganiro wagikoze wabonye cya kiganiro mu gihe we atanabyitayeho ugasanga niba umuha aguhamagaye kuri telefone wenda kumva ntumeze neza mukaganira ikakubaho ukabona undi oya ndi kuvuga rega kuba utarashaka ntabwo usanga kuba utazibera mu ngo no umeze nk'umuntu uri kuvuga ibintu nyine biri aha
biri mu mutima rahat biri mu mutwe okay biri mu mutwe mu mutima nawe urabizi ko bitandukanye biri mu mutwe uri kumva ugasanga yo haje undi muntu ukumva uri kukuba hafi rero bikaba byagutwara imbyende n'undi by'amaranga mutima bikaba byagutwara kuko wawe nta hari twabivuze tuvuga ngo abantu bigize intare batinya wa muntu winjira mugahita muceceka abana bagahita bajya kuryama mbese umugabo yaje umuntu rero nk'uwo ntabwo ari wa muntu wishimira kuba iruhande nta nubwo umwisanzuraho ugasanga kuko haje undi muntu ubasha kwisanzuraho ubasha kuganiriza neza wisanzuye bikaba byagukurura kandi aho hantu satani arahategera kandi cyane cyane pe utuma urugo rw'umuntu rushaka gusenyuka ntabwo yaba ari nta nta cyiza babifuriza nasanga nawe ari umugabo y'imarije nawe ufite na undi muntu nawe arimo kubabaza wewe wenda utumva utumva cyane nawe utamwumva utamuhereza umwanya kugira ngo nawe oya sibyo ko na kenshi niyo uri muri situation uba utekereza ko ibindi ari byo byiza kurenza ibyawe kandi usanga uwo mugabo ukumva nawe umushatse byakwanga nawe wasanga hari ibindi afite bikomeye ariko ntashobora guhahira mujya wenda yaruhahira ariko kumva ruhahire ruhahire rwose nzajya gushaka ibiganiro binyibutsa ko ndi mwiza binyibutsa ibiki kubwira ngo uri mwiza cyangwa njye no gushaka n'umuterapisite njye kumuganiriza ibibazo byanjye byose ariko urabaza umuserato urabona nari mwiza ngo uri mwiza ntawe uryamusinzira ese nicyo mushaka kumenya ko muri beza ntabyo ubuzi ariko biranezeza ni byinshi twavuze sibyo birashimisha ni ukuri birashimisha sinzi ngo nasobanurire feeling ku nimera ariko iyo umuntu akubwiye ko usa neza iyo umuntu akubwiye ko uri mwiza biragushimisha ariko neza ko nta muntu umubaho biterwa n'ureba sibyo ariko ariko tubyumva ntabwo tuba tubabazwa ariko batatubwiye ngo uri mwiza oya njye warampisemo ntabwo nzarenganya umuvandimwe natambwira ngo ndi mwiza ariko njyewe niba warampisemo mu bakobwa bose bari muri iyi si ubwo ndi mwiza ntabwo wemerewe kubihakana ko nari mwiza nahitamo undi kuri mwiza aguhitamo kuri mwiza ese yahitamo umukobwa mubi kuri na mwiza kubiri kose kuri na mwiza rwose niba atanabikubwira uzabona oya ntekereza ugiye gushaka umuntu ushaka umuntu kuko nari mwiza ari mwiza afite n'izindi karite ariko ntabwo ushaka umuntu ubona ari mubi ubona ari mwiza iyi si ndose mwanya ubona uwo muntu atari mwiza ariko wowe imbere yawe ubona rwose arabahiga bose cyane bahiga bose sha babanza tubwire icyo gihe bagiye gushaka uvanwa n'iki wanyu sibwo ni iki cyambanyije ibiryo nabiryaga sibyo iwacu sigeze burara sigeze mbwirirwa urumva hasa n'iki wabuze amata sinabuze amata dore ndasa nayo ariko ubanza aho warasanzeyo menshi hariya ahubwo kuko ukumeze ubu na mbere hariya wasanzeyo menshi nanganaga birunanutse ndaza guha agafoto kanya none uhita ugashyiraho ntubiyumve umva tujya tugashyiramo aha ngaho birunanutse urabeshye birunanutse cyane wangaraga nk'uku kwanjye oya ariko birunanutse nari ifite nk'ibiro nka 67 byashoboka ko twaba tunangana by the way oya ntabwo yaba bifite njyewe w'inshinyagurira ntabwo yaba bifite wabikura he ntabwo bifite ariko ntabwo nari ntabwo nanganaga nawe nari mfite ijana na nari mfite ijana na turabareba neza ariko ni muremure ni muremure ndabifite rero ubu ni amata gusa wasanze hari ni amata wasanze y'amata ntese wari ugiye gushaka y'amata iwanyu wabonaga utabona y'amata ahagije nashakaga ikivuguto urumva mu gutwa ntabwo ishyushye nese mbona rwose mwuka basobanurira iwacu bakamaga inka muri aho urumva inka muri aho bagakama inka aho hirya bagahita mufata amata mu ijage atanatetse mukanywera aho ngaho niba ufite n'inka uri bunywe amata yayo uyu nguyu yayazi bayagura muri batike ubu se ushatse kubera ko ntazi ko bakama
wabimenye ufite imyaka ingahe ko njye nabimenye mfite ibiri njye nabimenye tuye tutihoreye ariko ndabizi umuntu wamenye mu by'amata afite imyaka ibiri ntabwo aricyo kintu cyakuri iwabo oya tubwiye ko yashaka ikivuguto ngo abo banywaga inshyushyu gusa ese wamenye gute wamenye gute nari ngiye kuvuga izina rye n'ukuntu atabikunda wamenye gute ko nugiwe uzasangayo ikivuguto niko yabimbwiye ko kihaba akubwira tuzaza ushaka ikivuguto ati mfite ikivuguto aha ngenda niruka uraza rero nko kwiruka Umuntu wabereye ubonye nkaba yaragusobanurije ariko disi cyaranagufashe aho kuzi kuruta ikibyibushye ikivuguto usigaye nta nakivuyeho usigaye no kuri regime sero wowe nta kivuguto wasanze aho washatse uze kubaza umubwira ati none se ubwo nanjye ndaza guterwa n'ikintu nanjye nshobora kuba cyarankuriye iwacu nanjye ndaza kuza kureba neza muri ndasubiza ubwenge inyuma urumva rero abantu baba barakuriye mu mico itandukanye iwacu rero ni amata usirumva rero ikintu yankuruza ni amata yambwira ko ntazabura ubwo nyine kubera ko undi baterana imitoma urasa n'inka utuntu nk'utu ni uko mbivugana oya se urasa n'inka uzi inka agaciro ifite mu muco w'iwacu iriya hirya ariko se kurya uwo mutoba nyine ubaho mbwiza uko yego ubaho usa n'inka uzi ahantu abakugejeje urasa n'inka hari ahantu abakugejeje nyine uhita wumva ari byiza njye bindi uhinduye untunguye untunguye ntari nabitekereje ukamwe ndasa n'inka najya kubyibuka nyuma ko bishobora kuba ari mu muco wawe iyi mpamvu kubwira ngo urasa n'inka si byo sikini zacu zenda gusa nk'izi nka hari isa shokora kamvuge mu rurimi rw'abadotcom kugira ngo mabuja wari ugiye kuvuga ikigina n'ibiki se byose oya sine no bizigira amazina kanayuze sinavuga ngo sine irasa shokora byansaba ko mvuga sine mwanya gusa ngomba sine isa shokora oya hari isa shokora ubwo niba ndi shokora ubwo urasa na sine nsa na sine kandi ubwo iyo nkaba yakubwiye aba ari iri ku mutima akavuga turasa n'inka avuga wawu nabonye ko banza ari ak'umuhungu w'iwanyu ngo status niba ari profile yashyizeho nyuma y'uko sebukwe asevinze nimero ye huzuyeho inka nyinshi mbese niyo profile yashyizeho niyo status yirwa ashyiraho nyuma y'uko sebukwe amaze gusevinga nimero ye kujya ajya areba inka afite ya inka ziratwubaka nyine umuntu ufite inka aba afite ubutunzi ni nk'uwakwereka rero twe turazikunda ariko nyine banza atari ku kigero kingana ubuzima impamvu bitajya ku kigero nk'icyacu nukangewe ushobora kunyereka nka etaje hano ni ibintu bisanzwe ariko yakwereka inka aho wanyereka inka aho biratandukanye biratandukanye gusa hari umuntu waza gushukisha ngo nzaguhereza inka eshanu n'urugero ibyo ntibyankurura ufite inka nyine akagutereta avuga ati ufite inka nk'ukuntu yaza akavuga ati mfite etaje none se kugutereta ariko byagenze oya ntabwo ariko byagenze wenda tuvuge nyine mu gutereta kwanyu niko bigenda ariko ni ukuvuga ngo ashobora kuba muganira nyine iby'imico y'iwanyu ese ubu ufite ikintu nyine cyakwemeza ese ukuntu yaba afite inka ese ufite inka nkayimubaze ese ufite inka zingana gute se nishyo amasharindi ati umugabo ni uyu sasa noneho bajya gukwa bagatera icumu ngo hiyo wari bize narabyumvise mbona nshaka kureba nk'uko sinanga bakwa amafaranga njyewe wanywa amafaranga ese bagukoye nk'inka ba inka zaje no mu bukwe apana bya ndi mwirwa muvuga bajya no kuzireba kandi biri byo biri bya nyuma biri byo apana biriya ngo twakoye beneri sibasigaye babivuga se mu bukwe bazi ibyo abantu barimo ngo muzajye inka bavuga amazina yazo ziraro zijya mu zindi natwe turabikora itandukanye nuko ari beneri atazi inka aka amazina aba yavuze pe bavugiriya nabonye na Antoine yabivuzeho yavuze ku bintu byo gukwa araba ngo njyewe ngo nakoye inka ngaho ugasanga ngo mu bukwe bw'iki gihe ngo baraza bavuga amazina y'inka zidahari ariko se nk'uyu munsi baraje bayikoye yayishyirayo
ni nka zose baguhangiye bazimpaye nazikoresha iki nase akamubaza bise nase ni Kigali nase mfite nka nase zibaye ziba mu Mutara nyine ngiye ko ntafite mu Mutara azabaye uzashaka ifamu yigure uzishyiremo ngaho nyumvira ngaho ngaho ibaze nese wa mama faranga ko yari uraho nyabika imodoka uretse gato niyo mpamvu zakugura imodoka atagira inka ubundi ugura uti imodoka utagira inka ibe nende ko natakaza kugura inka ubu nawe amafaranga nkagura inka yigo ese nkigura ngaho cyangwa nzaguha inka أبني يا بني Nziwanyu nkazana nabaroza bishuti zanje twaza gukurira ubwatsi yuko amaye nyine kubasura nuko ari ukomeza ubushuti kera urumva kuko niyo maye nka ndongera nkayiguha iyo yabyaye ndonya nkagushumbusha nkayiguha nuko ngo kugira ngo ya relationship iyo bari kuvuga ngo baje gukura ubwatsi babaje kubasura babaje no babaje nko kugushimira bakazana inzoga mu gataramo ukabereka inshuti ati uyu ni inshuti yanjye yamaye nka niko gukura ubwatsi kuko ni byiza ahubwo tujye mu ndi birori inka tuyigure vuba mukuru ubwatsi usko ari yamaye inka ntujya nkayiguha oya nge ntuzongere ngo yimpe ngo nitegeko niko nitegeko sije nayimpa bizagenda gute ariko nugujya ngo ushuti bukomeze ubundi niko niyo mpamvu babikoraga noneho se nange nkazongera yabirangiye noneho mwese mugatunga ni nkiyo bagukoye barongera iwanyu bakatanga izindi nka byaje mwarimo bizi indongoranyo ngenda bizi aya cyose ari mbizi bazitanga ryari nago afata ngavuge ngo izi ni indongoranyo ahubwo ugiyeho n'umugabo wawe abwiye ati mwabana banjye mbahaye inka ejo wajya kumwereka umwana ati umwana we umuhaye inka ejo wamwereka kwa kabiri ati muhaye inka za ndongoranyo zikaba zirarangiye ntago avuga ngo izi ni izo mwongeye muzicyure akomeza abaha mukajyana umaze kugira nka zingahe nyinshi nabwiye ngo kugira ngo umuntu abe muri Kigali akodesha inzu ihenze agomba kuba bafite inka niyo tukujya umuntu agutera niyo umuntu agutera amafaranga kuko anniversaire akaguha inka hari uwo gutesa guhinga oya pe ibyo bise ntekereza sinekereza ariko reka nkubwire byagorana umuntu muto ufite imyumvire imwe reba nakoze anniversaire ukama inka cyane guha urwagwa byibura mana yanjye
kuri YouTube channel yanyu ibyo birumvikana ko mu mezi wamaze kuyigeraho nge narayibonye ari umuganda umwe na myana rege mfite ibiganiro byiza byiza cyane kwaje none ndimo mbwira umuntu mundi na naho hostinze no ufite channel ya YouTube ndikumbwa ndi kwishima cyane ko harimo kuzamo abakobwa n'abagore kwisuka ari ibyo mbere hari harimo abagabo twari bake cyane ariko ku buryo nyine ushaka kubarangura imwe kabiri Nibyo. Ni byiza cyane yuko nyine mwe muranzamo muri benshi ubitekerezo bizagenda biba byinshi by'abantu batandukanye ndibaza ko hari ikintu kizahinduka muri society. Urumva mwebwe muganira ku matopiki menshi atandukanye kandi meza rimwe na rimwe abantu batanavugaho kandi mukabiganira mu buryo bwiza buri fan mbese nta ntabwo biboa muze kuza kujyayo buri buze kuza kubibona mu bakurikire no kuri chaîne yabo hanyuma nyine babateze imbere sibyo cyane ubundi rero turi guserebye ibihumbi ijana No tuzatanga inkamaga nangaye. Inga zizaba nyinshi pe. Tuzabona hantu tuzikwise. Hanyuma mureke mbabazi. Hari ikindi kintu natekereje. Mumbwire. Mwe mubyumva gute. Urubatse. Vi nawe. Birimo na hagati na hagati. Harimo hagati na hagati kandi. Afite n'ibitekerezo byinshi nabyumva. Sinana byumvise mu kiganiro kandi byiza. Mwaka n'umukobwa mwiza uzi ubwenge. Cyane. Hari ikintu abantu basigaye bavuga ngo cyo gutwara umugabo. Yes. Sibyo? Ubwo uribuze kutubwira nk'umukobwa mutubatse. Yego. Ese kuki ndi kukwita umukobwa? Reka ariko mbivuge. Si ndi umukobwa. Uracyari umukobwa rata, sibyo? Ndi umukobwa. Ese sina umukobwa si wakwa? Wakobwa. Okay. Ngo ni wakwa. Nazana bakwa ndakurahije. Ubundi kuki mutwarira abagabo bashaka iki? Ubu icyo kibazo ninge kijeho. Ngiye guhagarara abakobwa batwara abagabo. No, urapika ngo dupoint tu. Atangiye kunyigisha. Kuko ndatuzi ko tuzi nyende ngo nabone mana tukuvugira. Ako se ngiye reka nkubwire tukiri aho ngaho. Nta muntu twara undi. Umuntu ukuri aba yizanye. Ubu naza umuntu mukuru ufite ubwenge bwose nka mukurura. Izo mbaraga zava aba yizanye. Arizana reba uzajye ku muntu ba bantu bari se bafite ama principe bavuga ati ngewe iyo navuze iki mba navuze iki icyo akora cyose aho yajye nokuvuga rero nawe abafite faiblesse ye n'uwo mugabo n'undi afite ikintu cyo kutanyurwa cyo gushurashura rero yahura nanjye utabyitaye utitaye ku rugo rwawe ngo nyine udafite icyo bibwiye rwasenyuka rutasenyuka ntibindebe ipfa kuba duhuriye ugatangira kumwira ndi mwiza oke sawa si wizanye ngwino rwose kaze neza ariko sintekereza ko ugenda wenda ushobora gusanga ari abikora ariko sintekereza ko umuntu ukunze urugo rwe ukunze umugore we uvuga ati ngewe niyo mahitamo nakoze sinshaka kugenda sinzi ko wapfa kumukurura neza ko ari abakobwa baseduhiza abagabo b'abandi kandi abizi yuko ari mari akaza kumusura urumva wambaye ntuzira aha ibintu biri aha wunama wigira nyine urabizi nawe wiryagaguye nge reka nkubwire ntababeshye njya mbona ari twe tuba insecure
wa mukobwa atesho kiba cyamuzanye ahubwo twibwe uba insecure akavuga ati uyu mukobwa ona kunari kunama ona kunari kwivugisha none ibintu yambaye n'igiye yunama ukwibye aribaye ngombwa ko yunama atabitekeje ariko kubera kuntu ukimubona byonyine nabonye kuntu yambaye ati kambaye kambaye none yaza yakunama kuko cyerekana none kuko nese urambira ko mubagabo bose bose bari kwisi yakunze wawe eh kubera ntabwo bishoboka birabaho bibaho hari igihe umuntu agira ndi crush nese crush ni iki sha kubona umugabo wawe nkamugira crush none nkavuga ngo uriya mugabo kubera none tuzi ko bagira intege nke sha akumva zamutwara se mugatandukana akanshaka ngo ntabwo akazatandukana nawe akanshaka oya ibyo byaba ari ubwenge buke ntwabikora ntwabikora bya ashaka kubaryamana nagerega abagabo bimuka ngo bafite ngo zabo ngo baragiye no tukuvuga cheating yego aragucitinga kuri vi agaruke ariko nanone ngewe ntihandi ncyo mvuga numva uwo mugabo ntago nagari igipupe afite nayo kuba yakora amahitamo yego wunamye wagize gute ko se ntafite amahitamo yo kuba yahakana yo kuba yahindukira numva ko ni hahandi wenda wamushota nawe se umugabo ntashaka kuzaka gushotora byanjye twavuge twakundi twebwe atubwira urasa neza ukabibona nawe ahantu ari kujya ariko ukabikwepa ukabyibuka ati munsi nshaka kumuha umwanya wanjye ariko twavuze yuko mbona byabyara ikindi kintu twavuze yuko abagabo barareba twe turumva se byo umuntu wumva nureba baratandukanye ushaka kureba Rose ataragiye icyo avuga si byo bega Rose we umva ndasaze wena nurugera n'ibintu avugana nta n'agaciro nabi uwo ni umugabo noneho twebwe aba bashobora kuba ari mwiza ari na mwiza pe ariko wakumva ibyo akubwira ukamva ni ibintu bihabanye so niko duteye nyine ni uko Imana yaturemye yego so niyo mpamvu njye niza kugusura ndi umukobwa natagetinze umugabo wawe ndameka nshaka yuko museduize sibyo agere hahana acika intege Ndiye kankubwira ibyaba byose cyangwa ukamusanga muri biro cyangwa ukamusanga hehe bintu nk'ibyo mu modoka njye nemera ko n'ukuri ni umuntu mukuru sibyo washobora guhakana ninde wirutse umugore ari wo muri bibiliya nyine izo situation zibaho pe ko umugore ashobora kugusedwiza ariko ubufite amahitamo kireka yagusindishije yagushyiremo droge mu bintu ku buryo nta bwenge ufite ariko mu gihe ufite ubwenge bwuzuye uba ufite amahitamo wenda yatumye ucika intege nk'umuntu ariko still uba ufite amahitamo njye niyo mpamvu nta na rimwe blame ishobora kujya ku mukobwa wakoze ibyo ukora byose ariko nawe yari afite amahitamo yo kubireka cyangwa yo kubikora yahisemo kubikora ubwo rero ndiringa n'uwabikoze kuko nanjye nshobora kwisanga muri situation igoranye nk'uko nakubwiye twese turakururwa nubwo dukururwa mu buryo butandukanye washobora gukururwa n'uko wunamye wagize gute nanjye nkakururwa n'ibyo bambwiye n'uburyo bamfashe hari umuntu dukorana singiye no guhindura akazi buri uko nje mbwira ya magambo sindi bwambe ari kuteri nyine ntufite ukuntu uri umuhungi ariko uhitamo ko cya kintu ushobora kuba cyane kibi nubwo ushobora kuba wacitse intege nubwo umubiri ushobora kugira intege nke hari igihe wajye uhitamo kugenda cyangwa kubyura kuko n'abantu bose abagabo badacitinga si uko badahura n'ibigeragezo ahubwo ni uko akorewe amahitamo akavuga ati oya uyu ni umubiri wanjye reka nkutegeke iki kintu nkisimbuke yego njyewe ukuntu mbyumva ni ukuvuga ngo natwe abagore tubigiramo uruhare kugira ngo wenda nurugero umugabo abe yagenda icya mbere si byo ejo ndi tuvuga kuri iyi topic y'ukuntu umugore icyatuma umugore agenda hari umuntu wanyandikiye muri DM w'umugabo nshambwira agahinda sinzi impamvu kimbaje asanga ni kanyivugire hano yaranyandikiye arambwira ngo kugira ngo nawe ubone izo compliments ngo ujya kugenda ahantu ngo usa neza ngo ku rwego ruhage ngo kwa buri mu rugo ngo n'ubusa neza ngo si izo compliment ngazagutega mwavuye mu rugo mutari kumwe sibyo wowe iyo akubwiye ngo tugiye mu nshuti ugihe uje abiriye ariko waza kureba Rose na Vi ukaza kugira ngo wemeze baba kopine bawe si byo ukumva umugabo nyine n'inshuti ze warazimenyereye nuko yambwiye iyo scenario kuko baba bashuti be urabazi n'ubundi asanzwe bakuza baza mu rugo bagusanga wambaye uko wishakise niyo akubwiye ngo tugiye gusura Rose ari inshuti yawe aya ndabamenye se sinasanzwe baza aha niwiyiteho nukore make up nk'uko wayikoze ntugire effort nimwe ukora ati uwo muntu azaguha compliment udasa nk'uko ugenda usa ati abaguha compliment ni ibyo baba babonye nawe uzabimwereke yabinkuje ujya wimakiya mu rugo
kubera iki kucyo bikore se kandi giye hari abandi nakukani yambiye yarabwiye ati hari bizagorana compliment ati wisha ndabyuka na gahunda mfite ibi ni bicyo hajya rwo mwoga nk'imakiya ngo nawe nguhe ibyo mpabandi yahubwo ni wukwiriye kubiha nagahunda imwe mfite ro na we yabivuze like out of experience ko yabivuze muri comment avuga ati nimba abagore bavuga compliment ukuntu yishaka ko umugabo ayiguha ntago ari kubusa sa nkuko usuko ureka atazayiguha uri mu uri kana yanambye nguri wawe ni ibintu byari birebire cyane ndimo gukora summary nguri wawe ngizo nzara wasize verini ngo nago zaze size verini nguza gusiga verini kuri sho ya okay niwe twiteho sibyo nimba nkunda nimba ndo umugore ukunda compliment usa neza ya parfait wiza kwa roza wayite ko muri kamera niri buhumuri ngo bayumve hazano nkaba nabishisha parfait kandi mu byukuri wanje wenda sibyo nyine avuga ko natwe tugomba kwitaho kugira yuko abagabo nabo bakururwa n'ibyo baba babonye sibyo gerageza witaho wikwambara turwanya malaria n'igitenge wiriwe bo kuvana mu gitondo cyangwa ukazovuye muri office wambaye neza uragiye uruteye urupantaro rwacuye rudateye ipasi ubwo nazo ngera cyangwa rero niri kuvuga leta numva ni ngiye bazangara urafuze wowe n'akazi kawe nigera mu rugo ikintu cya mbere mbashaka ni ugukuramo ibintu nambaye za makeup zose zikamvaho kwenyere umva zajya ntahita nkubita wambaye neza no like niba uvuye mu rugo wikura misutiye ngo ibere rigwe hariye come on okay we yabivuze kuri side y'abago byanashimishije cyane kuko yaje aravuga ati ngende umugabo ambwira n'amazina yiwe ambwira uko abyumva ambwira ati yego ibyo byose murabikunda ariko se mwe niko mubyubahiriza nanjye ngiye gusanga sanga koko ntabwo ari kubyubahiriza ushaka kwirwa mu rugo ugasanga n'abantu birirwa mu rugo bakoga nimugoroba really usanga amazi igihe n'undahora kubona we muri iyo sura muri ibyo isa nabi like nese zagwa compliment azabwira ngo iyo utambaye isutiye ndagukunda ya icyo ni icyanjye ikindi cya kabiri ntekereza kugira ngo umugabo nakivuze no muri noza topic yacu hari abantu baba bafite bari addicted kuri sex ari umugabo afite nyine nk'ukuntu ubona umuntu aba ari addicted kuri sex pe buri muntu umuciye atari ingeso kuvuga ngo ni ingeso ninda cyangwa ugusambana ari uburwayi we yifitemo kwa rero abanyarwanda duteye ukuntu kwihisha ntushaka kuvuga ibibazo byawe kandi mu by'ukuri ufite ikibazo ukeneye abantu ukeneye abaganga sibyo ugahora ushaka buri mukobwa uciye imbere yawe uramushaka kandi nawe bimubaho akicuza akase nk'ubuyu nguyu kuko akenshi umuntu iyo amaze kubikora nicuza urimo abyumva so nukuvuga ngo nicyo cyatera impamvu yo kuba yacitinga umugabo atanakwanga ahubwo ikibazo nimuganire nawe umenye umuntu wawe tumubane umunsi ku wundi kuko iyo afite iyo ngeso ntabwo nari ngo kumumenya ajya mu bakozi ajya ahantu hose umukozi uzanye aka murumuna wawe uri iwa abantu bose nta n'umwe ni ikibazo aba afite nise nibuka ikindi kintu bambwiye sinzi ibintu byose ngo abagabo ni nka roho kibaba ahantu hari amahoro ngo ni nkaki yari roho nziza niba ari roho ariko ibanza ari roho nziza ko roho mbi ntabwo yajya ahantu hari amahoro ariko si ni roho nziza nyine akunda ahantu hari amahoro ugasanga niba mu rugo rwe ukuri ntabwo yanze umugore we pe ariko amuhoza ku nkeke ari kumubwira ibitagenda ari kumubwira ibyagenze gutya nyamuhoza kuri stress zitarangira mbese ntabintu byiza mubwira ntabintu byiza mubwira igihe cyose bahuye biba igihe cyose bari intambara noneho yakizira hano kuko ngewe nta n'ibindi bintu duhuriyeho njye akaba ari amahoro gusa pe wowe nta kibazo na kimwe nta kibazo mubwira ntaki kuko ati ntureba nishakiraga uyu nguyu rwose ugasanga imana inatindana nanjye akagenda byibura yasinzira cyangwa yananiwe ye kumushyira kuri za stresses ugasanga aguye mu mutego kandi atanabipanze kandi atari kuvuga ngo yari yanze umugore we pe atari no kuvuga ngo ngewe ndi mwiza ahubwo ni uko ngewe sindi muri ya purasi ya wa mugore we nanjye ngiye muri ya purasi ya wa mugore ushobora gusanga nawe mubi kurushaho ariko kuko ngewe nta nshingano duhuje nta bana baduhuje nta nshingano nyinshi duhuriyeho rero nta stresses ndaguteriye iki sinakubwira umwana yarwaye sinakubwira ngo ariko sinari nagutumye umugati kuki ni kabiri umaze kuza ntawe uzanye ibyo bintu ntabwo ukiri ntibindeba rero yabona we kuko umuha amahoro kandi wambwa araza we urasa neza
undi ari mu bitenge afite umushi hari abana arimo akubita umwana uko tuva hano arati ibi ngibi rwose akosha nibyo akigumira hahandi kandi mu byukuri nawe baguteretse handi wa mugore ari wowe ushaka none waba mu bikurushaho wana nibyo nk'inama navuga ndeka tuyoke kumenyerana kuko namubona gakigutereta komeza abiri ko umubonamo sibyo twimenyerana ngo uvuge ngo umugabo wanjye ngo nambo nango bimeze arankurikize you know nika kamenyera n'umugore se sibyo reka twubahane numenyera umuntu kuri ya level yo kuvuga ngo ngo niyo yansanga ntoze ngo arankurikize unaza koga igihe mbishakiye n'umuntu arareba arafeelinga uraza umuntu ukire kandi umuntu cyane abikubwire ngurana icyuya aragukomeretsa nibyo katujye tubivuga araje n'ubyo kurura mu ntoki ko nawe ubikubwire ahubwo araryama arebe hirya ababare atekereze vi wiri wamuca inyuma humura kandi yora na kandi kose utuparufu twose atuza amazina wowe unuka really ni ka kamenyero twashyizeho ngo nabone ngo naza koga n'injuru uzakoze kumwakira nibyo byuya kandi nge shanaza gusura rose ukatungura sumu kuntoki sumu wiyiteho nyine wikunde ni mugihuri ni wawe nyine ubikore kuko nekeza yuko nta n'umuntu ubikorera nico kibazo gitangirana natwe kumva ngo ubikorera umugabo we woze usa neza uhumura nibigushimisha uryamye wisize aka body spray wambaye tonight twiza cyangwa utuntu two kwirirwamo mu rugo apana turwanye malaria hari utwenda twiza wakwambara mu rugo kabusa neza na hantu ugiye ari kurasa neza nabo biragushimye kako bigushimisha sibyo ariko roza arambwiye ngaje kunsura ndirutse muri dushe ndoze nimakiye ukoze ibiki ngiye ariko umugabo araje Rose nanu bwari bunabyibuke my dear friend kusana neza. Ntabwo yimureba. Ntabwo binamureba. Ntabwo binabikubwira. Nina nabikubwira ntabwo bifite igisobanuro kinini cyane nk'icyumba. Nk'icyo we ya. So ni ka kamenyero twavugaga twubahane. Nkuko wumva Rose yaza kugusura mu rugo ukumva agomba gusanga woze usa neza. N'umugabo najya gutawiriwe mu rugo. Ni kuri sa neza. Oga singo mungu yisige make up. Oga wisiga utuvuta twiza nimba ufite n'aka body spray wite nawe biragufasha we guhumura igikoni ngo wiri guteka ngo nta mukozi mfite ngo niriwe neka ngo se ngo arabiyobewe akora afite marene marene wawe ariko arabyumva kimwe ntekereza ukuntu nimugoroba tuvuge wenda wiriwe no mu rugo ntushaka kubwiye koga nimugoroba wenda mugenzi wawe nabwo ataha atari no kubikorana mugenzi wawe nawe ubwambite kugira ngo umwitaho wumve umerewe neza umaze koga urisize ushyize akabo disipureyi nanaguhobera atashye kandi n'abantu barekaraba ngo ntabwo bajya babahobera kandi ushobora gusanga yanakubera araza areba ukuntu meza kandi erega uzi nk'abantu bitera parufe sibyo abantu bitera parufe bazi yuko batanuka my dear friend icyuyo cyajurano ushobora kuba utanuka bya bindi bintu k'igikara ariko icyuya kirakodori katari keza rero urumva ni parufe ihuye n'icyuya mwabwira icyo kintu biri bubyara biba ibintu bibi kandi bishoboka kwa kwitera ku kabo display ikindi cya nyuma nkahita ndangiza niyo sije gusetinga boundaries njyewe rose nimba uri inshuti yanjye uje iwanjye sibyo ugomba kuza uri decent sibyo nampaye gasopo si ngombwa kuza wambaye nambaye nibyo uzi ikibazo gihari se ntabwo ngizaza ngo mbikubwire ngo kugira ngo uvuge ngo wenda ngo umugabo wawe ngo se oya mu by'ukuri uri inshuti yanjye sibyo nkanjye mfite inshuti nyinshi z'abakobwa urumva ugasanga inshuti yanjye kunsura yambaye akantu kareberwamo nta sutimo kiri hanze uje kudusura nka famiye my dear friend ibyo tuzajya tubisohokanamo rwose twasohotse muri nawe ubyambaye ariko uje iwanjye ibere nasutiye sibyo ego wenda ufite utuye duhagaze da ni byiza ibyo bibi cyane imokiri hanze nibyo reka usanga na boundary zo setting iwawe sibyo ari abantu baza kugusura ari ba sisita bawe baba mu rugo urumva ugasanga umuntu arabyutse yambaye ikariso n'isutiye birakorwa rose hano hanze birahari ugasanga sisita wawe ntago atinye umugabo wawe nta respect amuha nyine yamufashe nk'umukoreye kuko wenda bamenyeranye ari wa muntu udakangana wamuzanye mu rugo ugasanga umuntu ni sisita wawe uramurera ariko kubereye baden yego kandi ufite ukuntu ushobora kubasha kumusobanurira icyo kintu ukamubwira please gerageza uriya ni umuntu
mwubahe umugabo nange ndamwubaha ko nange ari ibintu ntakora ugasanga undi muntu arabikoze setting a bond abakozi ugasanga umukozi araho ngaho arimo asigaye yibwira umugabo ko ashatse yambara uko ashatse kira the setting a boundaries mu rugo rwawe umenye uti hari ahantu umukozi atagomba kurenga hari ahantu sisitani atagomba hari ahantu inshuti zanjye zitagomba kurenga nisuba mu nshuti yawe wabigenza ute namubwira arabi singuye simbizi mubaze waramubwiye wambwiye ngwiki arabizi n'inshuti zanjye zirabizi no nimbuji wanjye kudusura ce uje iwanjye na uzi kindi se ufite n'abana sibyo abana bacu ibintu babona nibyo sibyo nimba anti respecting nka vi ajimo kiri hanze what do you think njye mwana nange ni mukaje kweza 8 none aranabaza cyane azibibazo byinshi n'umuhungu why are your nipples out Jesus yeah kakubaza uri umu anti ugatanya uvuga umwana yarakwembarasi yeah ugiye nuvuga ngo umwana njye hari ushuti yanjye yagaje yambe gucyo nyine umwana yimubwira ari mubwira akusibye yuko ntago nyine umugabo wanjye yarahari hakuna yese muhereza t-shirt ndambwira you know what T-shirting iyo nayijyane rwose nibyo akumita amubwira ko ntabyo nari naramubwiye kuza we yiviriye ahantu yari arakaza nta kosa afite yaravuye ahantu ambwira uri mu rugo ndi mu rugo reka nze wiceho arahaza umwana atangiye kumwembarasinga nimba umwana yabibonye w'imyaka irindwi umugabo we yabonye iki cyangwa undi muntu ubaho ngaho to respecting ingo z'inshuti zacu niduhura hanze ubyambe rwose nushaka kuzambara ubusa ugende ariko nimbuji wanjye ni wanjye mfite abana ngomba kurera mfite imico ndi kubigisha come in a decent way gusa nanone iyo wambaye ibintu bitari decent cyangwa bitiyubashye nawe ubwo ububizi nk'uko ukora imyenda ntashobora kwambara ngo ngiye kwa mama mfata mbonye nono yanyica niba iyo myenda nzi ko nashobora kuyambara imbere ya mama wanjye wambyeho nanzi kuva hasi kugeza hejuru kuki nayambara ngiye gusura uyu umugabo we ahari nuko nanjye mu mutima wanjye ndabizi neza ko iyo myenda pe itiyubashye ngiye ahantu hari ababyeyi ngiye ahantu hari iki sinshobora kuyambara rero n'abandi bubahe ni ababyeyi nabo ugasanga umuntu aje gusura nk'uko umva iyindi deforo ugasanga agiye aje kugusura iwawe gutyo ntubimbwiye kubyanga ahubwo ushiriyemo njye se nyashiriramo umva nimba umeze gutyo ndahita nkubwira ngo nkubwire dusohoke hanze mpita nkubwira ikibazo nkari nakigukemura ngo utabyishake njye nshaka kumenya kuko iki kintu nibaze ko abantu benshi bashobora kuba babana n'icyo kintu nyine usurwa n'abantu bambaye wa mbwa nuko wabishaka we yumva rimwe na rimwe yumva nta n'icyo bitwaye kuko nyine kwambara ni uburenganzira umuntu ahitamo icyo yambara bitewe nyine n'imyumvire ye n'ibyo ashaka nyine ndi kwibaza iyo aje wowe uramusura ukamubwira gute ndamubwira ngo niyo mubwire abandi babyumvire yego njyewe urumva araza yego ashobora no kuza ari muri mu nshuti nyinshi ngahita mbona ukuntu wambaye rwose not in my home nkaguhamagara ngo niyo mubwire kuko njye nyine inshuti zanjye zirazi nk'ubu ngubu nawe tuvuye hano umenye ko ibyo bintu nabikora ubu ngubu ni ukuzi wawe bikwije ntahita mubwira ngo niyo mubwire mbwa rero uko kuntu wambaye ntabwo mbikunda uje iwanjye ni ukuri niduhura hanze yo smart ati in my home no ngwino ahubwo mufashe nimba ari kuntu ushatse atishati urumva uriva yabigukora ndabikora nubwo ibyo ngibyo ntabwo aribyo wavuga reka ngiye nkuvugire ukuntu wavuga wamutwara hanze ngo atishiri reka nkubwire ako kantu wambaye hari ukuntu niba ari nk'akamini ukamubwira ati ako kantu uri kwicara nkabona kwambara ubusa kandi ubizi mfite abana ejo washobora kubona agatangira kurira ngo umugore agakanzu kameze gutyo wambabariye ko ariya mfite ikintu kimeze cyane akubera ukaba ucyambaye niko nepe kandi uko nguko noneho usanga kenshi nshyira amabara wahera wuhakana usanga nshyira amabara kandi ntabwo ari ntabwo ari mu mabara ndakubwiza ukuri yago kubitira mu mwana wakaba tuzi ukuntu iyo ari kukureba uzi ukuntu umukanya mbajije arambaje tuwabonye ibintu anti yambaye kandi ubwo nta n'ibyo yamubajije nta n'ibyo yamubwiye nkambwa rero noneho kubera ko abantu bajemo abana uhita wumva wasebye wasebye njye na sita wanjye ntabwo wabikoreye ku mwana njye na sita wanjye barabizi mu rugo sibyo sha mana yanjye wasohoka ukagenda n'uko iko imana wibagiwe no kwambara it's okay ariko uje iwanjye uze uce mu gikari wihute wiyambure wambare ntabwo nzakubuza uburenganzira bwawe ufite imyaka urimo you know nanjye nabyambara ariko not in my home respecting urugo rwanjye muri urwo rugo ni ngemerewe kwambara ibyo bintu njyenyine ntagomba gukompitinga n'umuntu none se nzane roza mu hantu ni gutyo
ubwo Rosa yaje kunsura mu nda ameze ngiye afite ibyahi byaje nambaye crop top inda yayi afite ibintu ari comparingo katuri yego bambaye bimwe ariko so ngomba kubasa neza kurusha abantu bose baraho ari ndakwinginze urabwire ati ningenje nyemere kwambara nimba akabemerewe nimba akamini ninge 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 ngenyine akusha burya ryo umuntu amenye uburenganzira bwe cyane uzi ko byo ndarukwi ari kusaba ibi ne kuvuga n'ukuri hari abantu bashirira mu mutima abenshi nako bimera agashira mu mutima akabibona si uko cyaje yambaye gutyo ubuse akazajya acungana n'umugabo we ko ari kumureba ko ari kumureba uyu yarabikemuye ntagiye gucungana n'arakubita t-shirt ndabo umvaze ndazahora no rushaje ashobora kuvuga ati ndabona ako kantu kakubangamiye Nanjye mitishijemo navuga nago mbishaka naga ari byiza kwa naga ari byiza ariko no sister wawe byafashe indi nera yaba yakwinjiriye cyane uyu nguyu ashaka no kunca inyuma nka mwanganga na musiba mu buzima bwanjye tugatandukana nka my sister wawe ubigenza uti ko nari amaraso yanjye tutazatandukana akuzi ko ari byo best friend na musiba nka musiba umva nkibuka ibintu yanankoreye nkavuga no she's not a friend she's not a friend namufashe nk'inshuti ariko naga ari inshuti kuko no sister wawe babona naga ari sister wanjye se uri busibe kandi ni tante w'abana bawe muzavurira mu rugo ntago yava mu buzima bwawe ariko muganira ati ni byiza antuko duhaye inama nziza ni byiza kubivuga hakirikare ni byiza kubivuga ibyo bintu n'ibintu aba bibera iyo ngiyo kuko ntago wirirwana nawe ariko ibyo wabonye yes none se ubwo umugabo we ntabimenya kabona yuko nyine hari ikintu uri kumurinda cy'abantu bazimbariye arabimenya ntabyo yamenye ntabyo yamenye niba ngenda muri nuzanye murashyiramo abana witwa wese salimo ngo yabona ari waje wiyambariye neza mu kandi kandi akabona uri mu biguti madira wese bigenze bite ntabari bubaze Nanubwo ashobora kumenya ko bivuye kuri uyu ngira ngo amenye ibintu urimo urumva rega nk'umuntu w'inshuti ni umuntu muhorana kenshi cyangwa umuvandimwe ni umuntu muhorana kenshi si byo ku kazi wenda azagenda abatereta abamare kuko sinzaba amaye sina n'abizi sidukorana ariko ibyo nshoboye kubonesha amaso yanjye bigomba hari n'igihe umuntu n'urugero byari umushuti wanjye umugabo yamuciye inyuma none abyara na sister we ni story hari barana divorces actually kubwira yarabibonaga twese twarabibonaga yego kwa kundi uza mu rugo ukabona umuntu ukabona biri weird
Ori utugiriye inama antuka nujya kubona ibintu nk'ibyo ngibyo ruma biraba mu rugo rwawe ni byiza ko ufata wa muganira ko n'uburenganzira bwawe n'uburenganzira bwawe rugo rwawe nta muntu mbese wa muganira uri gukompetana waho ngaho nibikunanira uzareke kujya kumusura niwe wamvananiye kujya yo wambaye uko bishaka gusa uzabyo duhure mu kabari cyane handi mbamari ati mbamari sina kuri umwanya kopi n'ukuri kugora kuzi wahagenza gusanga iwanye tuzahubira mu kabari tuzaba ubuze nibaza umukozi ubwo se umukozi umukobwa w'umwambiki ingutigera hari afite uniforme umukozi n'ubuse ni kanzu nambaye se nta kibazo oya nari nta kibazo nagakabya nagakabya ari abantu ni bya bintu nawe wabonye nawe ubibona Aki bisanzwe rwose. Ni nige zahasava. Ako ari umuntu nibyo nakubwira ngo umuntu akaza naste yambaye see through. Imukiri hanzu yireba gutyo. Ibereri hanzu urireba. Kandi wabwaga nene kayimuza kahagazemo none kareba shape ka. Ibintu rero atuje ryahantu rigera. Kuganda hatakaye. Ya no kabiri je mara ndi muri class ndeba wantsinze ko kigari yaza gusaza nanone mvanze nasi rona na wasaze yo kurima transpi ayo yesu yesu ubigana nashaka kufata nko gufuha yego no gufuha kandi gufuha ni nakintu bitwaye nsi idafuye umuntu garaga w'umukunda eko yewe ndamwumva ese kuki yajya kuvunika umutima afite icyo yabikoraho nge ntabwo ni babantu bagenda barare bari ari abadira baron sindi ba reka nkubwize ukuri uzagenda nabimbonaho sibyo ntabwo ndi wa muntu uzicwa n'agahina ngo nyene niribwe ndira ngo umuntu yandijije narizeme njewe mfusha mama mushingura gutyo nabize nzongera kugira umuntu ndirira kuri isi bizabigoranye ariko ibyo nabivuze narabyara nabyaye simbi bitabishimba se nukanga icyo kintu ni nka cyankomeje ntago umuntu yapfa kundiza biraho ngaho nimburi nguyu vi nimba nishuti yanjye akankora ikintu ndamucara mbwire ko mbwize ukuri cyaje tujya kwa Rosa wambwiye nabi I don't like it sibyo nakubwira uko mbyumva ni kandi mbabaruhinduka icyo kintu sinyikunda ntago ndi bugere ngo ndare ntekereza vi cya gihe yambwiye gutyo ya ndabikubwiriraho n'umugabo wanjye nuko iyo bankoze ikintu mutambwa urabizi njyewe ntago mbikunda ntarabizi nawe rero iyo waje nkabona ibintu ntabikunda ndakwicaza mbikubwire birangire apana kugenda njye kurira umusego urujisho unarebe kujya kuri toilette unashaka kujya kuri toilette ngo utabasigamo Nitera mugabo yamurebye cyane ugende ari umujombo umunwa ngo kuki ureba abantu babambaye ubusa kandi ruwe wabazanye mu rugo ya niyo baba bari abashuti be baje nabo wabambiye cyane ega wabikubwira ko byaba ikibazo kuba ko byaba umwana uheraho hakana ku mwana ati nago naga abana tugiye kubigisha imico mibi urahakana waje wanje hari ingeso ugomba gusiga iri musigiye tuzahurira ku muhanda n'abandi bose bavuze ko hari na kibazo mihanda ndahari
umva mwakoze cyane imana ibaho umugisha sibyo mwakoze cyane nawe twakomeza tukaganira ariko murahari nange ndahari tuzakomeza dushake n'izindi topic tuganiraho sibyo cyane nimubwira abantu gatoya kuri kunye tuyisubireho wenda chat room ego ni ukuvuga chat room ni channel nziza ibiganiro nk'ibi byose by'ukuri kandi byubaka tuganira mu buryo bwo kwirekura ariko uko nkuko nabyumvise tuvuga ibintu bibaho biri mu buzima busanzwe muri societe yacu twese tubamo ariko nawe ukagira ikintu wakigiramo cyangwa ukagira ikintu wakuramo kumva ko nawe burya ntagaro we wenyine hari nk'umuntu wajya atinya no kubwira abantu akabona nk'inshuti ze ziraje agati si we wenyine duhe hari n'undi ngicyo ngicyo kandi baduhaye umuti gushaka amatishat miliyoni amadila cyane undi akajya jabirira rero niba bashaka kureba ibiganiro byiza cyane nk'ibi Rosa yasetse yapfa ndeko wigenje ukuntu umuntu umwe ariko hagize umuntu mu byumve mwashize zagemwe ni mwoza mwabaye ko ngiye kwashakira amatira azajya bakubita rwanseka nayo narangi yego bashaka ibiganiro byiza cyane kutubona ibihe byinshi birushijeho kuko wenda hano tuzatuza gake ariko bashaka kutugurishyana byuzuye ni kuri chat room yego kose sibyo se sibyo nicyo bajyeho basharinge ku nshuti zabo urabona ko dufite ibintu byinshi muri stock tubafitiye byinshi cyane so mujye nimubwire n'inshuti zanyu zize subscribing muzamudu supportinge murakoze ro nange nasimye rose so wakoze kudutumira kudutekerezaho ukareba ibintu byacu ukabya appreciatinga noneho ukaba ushaka no guteza imbere igitsina gore ukadutumira ukavuganire kanshyiremo imbaraga zanjye ni kuri wakoze Imana iguhe umugisha kandi bazamure bikure bikure bigere nyine ahantu mwebwe inzozi zanyu zumva zifuza ko bizagera binaharenga kandi hamwe n'Imana ibintu byose birashoboka hamwe n'Imana ibintu byose birashoboka cyane cyane abantu bari gukora ibintu byiza nta mpamvu bitakunda yego ntabwo bishoboka abandi se ko bishoboka yego natwe bizakunda sibyo mwakoze cyane mugeyo ndibuze gupininga shene abantu kuri kimwe kigali tumaze gukorana hanyuma muze kuza gukanda subscribe bye like sharing murebe ibiganiro byabo bafite ibiganiro byiza pe nge naragiroye kandi ni byiza Merci. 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 Merci.